Gira hino nkwereke. Se wari uzi ko ushobora kuba wafata application zo muri telefone ukazigira nguku nguku, cyangwa ukazigira nguku nguku, cyangwa ukazigira nguku nguku, cyangwa ukazigira nguku nguku, bitewe n'uburyo ubishakamo? Muri iyi video ngiye kuvuga ku wahindura uburyo application zo muri telefone yawe zigaragara nta kintu na gito bigusabye. Turasinya mu byinshi, reka nkwereke uburyo bikorwamo. Ariko nyawe mbere kugira ngo dukomeze, liking video, ufane ngo utarafunga, ufite n'ikindi kintu ushaka kumenya cyangwa inyunganizi, ubisiga wajya muri comment, ndahita nkusubiza. Kugira ngo ubikore rero, ntacyo uzakoza, uzafata urutoki rwawe rukoze muri screen ugumishemo. Ukimara kurugumishamo, uzahita ukora ngaho uduflèche hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzakora gake uzamura nguku nguku. Ukimara kuzamura, uzahita ukora ngaho uduflèche hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita ujya kuri tab imeze uku nguku. Rero application zo muri telefone ushobora kuba wazigira nguku nguku. Urabona ko iyo nko zanga application zo muri telefone zihita zihinduka utuzeru nguku nguku, kandi nanone urabona nko zanga ko bihinduka nguku nguku. Nyine wowe uhitamo bitewe n'amahitamo yawe. Hanyuma ubonye wabishimye, nta kindi uhita ukora. Nk'urugero, reka dufatire kuri ahangaha, ukabikora nguku nguku. Iyo ubonye wabishimye, nta kindi uhita ukora, uhita ukora ndetse apply hano uri kuhabona, ukoraho nguku nguku. Iyo umaze gukora nguku, uhita ukora back gakeya, ugasubira inyuma. Urabona ko application zo muri telefone zahindutse utuzeru nguku nguku. Bigerageza kuri telefone nuramuka bikunze, uze kuza muri comment umbwira niba byakunze. Ikindi kandi, bidakunda kuri telefone, uze kuza muri comment umbwira niba bitakunze, umbwira na telefone ukoresha nkwereke ubundi buryo wabikoramo. Ikindi kandi, bagirwa no kufollowinga.